twagarutse rero mu kiganiro BTN Morning Live. Yes. Tugarutse mu gice cyacu cy'insanganyamatsiko aho tuganira ku gitekerezo gitandukanye. Ubu ndangwe mukaduhereza ibitekerezo byanyu aho muherereye, mutubwira uko byifashe. Twatangira tubabwira ko uyu munsi ari umunsi w'umwana w'umunyafurika, ukuvuga ngo uyu munsi abana bo ku mugabane wa Afrika no munsi wanyu wabo aho muherereye rwose nibashake babagurire akantu mukuri mumbe bumeze neza aba hakajoje rwose wanyu no munsi wanyu. Ariko tujye kurebira hamwe, ese uyu munsi umwana w'umunyafurika nubwo ugeze ku itariki ya 16 rwose ukaba twizihiza umwana w'umunyafurika, imbereho ye kuri ubu ngubu ihagaze gute? Kuri ubu ngubu ratifa haracyagaragara imirimo ivunanye ikoreshwa abana cyane cyane hano ku mugabane wa Afrika, ku mahanga burya abana baba ari idolari hari hanze umwana afite agaciro kurusha umuntu mukuru cyane, kuko nk'iyo umuntu afite umwana mutoya uwumva ko ari umuntu wubashywe cyane. Ubu noneho se ku mugabane wa Afrika ho byifashe gute? Turazi ko ku mugabane wacu ni umugabane ukiri gutera imbere umunsi ku munsi, ariko se nanone abana bacu bafite ubuhe burenganzira bakora gute? Bon, hari imiryango imwe n'imwe abana babayeho neza, bari muri environment imeze neza, biga bagaburirwa bitabwaho, ngira ngo twanagarutse no ku burenganzira bw'umwana ndetse n'iby'umwana agombwa. Ariko noneho hari n'abandi bana nanone batabona uburenganzira bwabo, ngira ngo ni no mu nkuru z'anabanje ejo twakoraga inkuru y'abana umwana watewe inda ari mutoya imyaka 17 yakabyara, ndetse haragaragara ibibazo bitandukanye ku bana. Ariko by'umwihariko uyu munsi turifuza kureba kuri ya mirimo ivunanye ikoreshwa abana. Ugasanga umwana afite imyaka 8-9, ibyo bice nakubwiye nkubwiye nari imbere y'ejo bundi, ugasanga umwana ubona ko uri mu kigero cy'imyaka 7 imyaka 8 yikoreye ijerekani y'amazi. Ijerekani ya litiro 15 niko agenda asubira hasi arika arika. Umugani wawe bivuze neza arika, ariko ugasanga nanone wa mwana okay, ntago tuvuze ko abana badakwiye gufasha ababyeyi babo imirimo, ukwiye gutoza umwana wawe gukora imirimo akiri muto ariko none mukoresha ya mirimo itazahungabanya ubuzima bwe ashoboye. Burya umwana ufite kumubwira uti nubyuka usasa uburiri bwawe, nubyuka uzinga imyenda iri mu cyumba cyawe, ako kubwira umwana ngo mbere yo kujya ku ishuri ubanze uzana amazi n'ubwatsi bw'inka. Reka tuvuge ko nayo mazi nubwo bwatsi yabuzana, ariko arazana ubwatsi bungana gute? Amazi uramuhereza ikivomesho kingana gite? Umwana w'imyaka 7 imyaka 8 ijerekani y'amazi urumva nayikorera biri bugende bite? Ari gutwara ibiro birenze ibyo afite kuko biramuruta cyane, nabikora kenshi biramutera ni kwa kugwingira nyo usanga abantu babana aragwingira reka aragera na turoma burya ntago ari bukure neza mu mutwe, urasanga ari wa mwana n'ubundi ukurahangayitse reka nyende kuzana amazi nyine ubona nta mwanya afite wo gukina ko mu burenganzira bw'umwana harimo no kwitagadura afite wo kuba yakurikirana ya masomo kuri ubu ngubu muri iki gihe cya COVID-19 amasomo ari gutangwa ku maradiyo no ku mateleviziyo, nta mwanya afite kuko kuva mu gitondo icyo ndisho ngo nitujya turimo turareba uburyo abana bo mu miturage ikintu byabyifashe, ugasanga abana bo mu giturage saa 12 saa 1 bari mu mihanda yego, umwe afite akajerekani k'amazi cyangwa se afite injerekani n'uwo wikoreye injerekani kuko ndamuvuga ko namubonye yego, undi atwaye ikintu ku gitogotogo arimo gucunda cyane, undi yikoreye umuba w'inkwi, undi yikoreye ubwatsi nk'uko yabivuze, ya masaha ya masomo abari gutambuka bo bari mu kazi, abana bo bari mu kazi ka buri munsi, abana bari gukora imirimo itandukanye kandi ubona ko inavunanye, utarangiza gukora ngo wibuke ko no kuri radio hari hinyigisho cyangwa aho arirangiza ananiwe akeneye kwa kuruhuka, nabwo kandi ni ibintu bihoraho ni rutine ufite gusanga havumye mu gitondo yuvamena ni mugoroba hari bwo iriri nka mu gitondo zuna zuna abana bo mu cyaro buryo usanga bafite na orere ikintu kimeze nka orere ni ibintu bihoraho kwa gatwira tifa niba watetse nange uyu munsi ndateka niba ni ndeka mu gitondo ndateka ni mugoroba imyaka yawe rwose ni byiza ko umwana umutoza imirimo, ariko none urebe ikigero umwana wawe arimo ni imirimo uri kumutoza abana tugari kubijyanye n'inkuru duherutse gukora, abana barajyanwa gukora imirimo mu birombe yego, ibirombe sibye n'umwana n'abantu bakuru cyo twumva babipfiriyemo babipfiramo umunsi kundi ikomeye, ariko ugasanga ba bana batoya bari kujya gutunda amatafari mu birombe, umwana arikorera amatafari, umwana arikorera
ibintu nyine ubona ko umwana avunishwa ubona ko umwana akoreshwa imirimo ihabanye n'ubushobozi bwe umuntu mukuru gutunda amatafari birumvikana umuntu mukuru gucukura amabuye y'agaciro birumvikana cyangwa se kujya kurinda n'uwo muceri ngo wenda nk'inyoni zitana wurya birumvikana ariko nawe uyiweze ko bikorwa habayeho bwa bwirinzi kuko nk'uko bakunze kubivuga abacukura amabuye y'agaciro basabwa ko hajyaho ubwirinzi ko twari tubona abantu benshi bapfiriye mu birombe yego noneho rero abana bo bari kwigendera bakikorera amatafari bamwe mu babyeyi bakavuga ngo biriye bari abana bakora ngo kugira ngo imiryango yabo ibeho ese uwo mwana utaragira imyaka 18 kubavuga ati ni umuntu ukuze atangiye gutunga umuryango gute no kuvuga ngo umwana batangiye kumuhishingano mbere y'igihe primatuari ibyo rero ntibizatuma ajya mu ishuri abashe kuba yakiga neza uziko akenshi twaje tubona ababyeyi bavuga bati se ubundi uri igango ni ishuri iki ahubwo ushaka amafaranga abari ugira gute abari yo nubundi ukorera kuko nubundi uri kugira ngo uzabone amafaranga ibyo rero bituma abana batana amashuri niba utari mubi abana bata amashuri niba umwana wawe amazi igihe yimenyereye kujya gukorera ayo matafari ukorera amatafari ntabwo uzamubwira kwiganga ngo abone amafaranga ejo bundi mu kwa kindi ishuri ni ntabwo yarijyamo ntabwo yarijyamo ntabwo azaba yamenyereye ya matafari yamaze kumenyera n'amafaranga ya mafaranga niyo ni 200 babaha nko kukarayiye y'agaciro bahari amafaranga babahaga ibihumbi 400 bafata umubyeyi atajyanye umwana ku ishuri bakamuca bitatu muri bya bitanu umwana yakoreye akishyiramo bingahe bitatu agasigara deficit ya bibiri akagenda kujya akorera ibindi bitanu nanone agasigara na 7 umubyeyi akavuga ati iyi ni ishuri ariko muri make ni ibintu bibabaje cyane kubona umwana mutoya akomeje kuba yakora iyo mirimo ivunanye turaza no kureba iyo nkuru hari bamwe mu babyeyi ngiye numvise muri iyo nkuru bavuga ati ngo umwana wo kugira ngo yifuze irindazi aribure uyajya kwikorera ayo matafari ngo akabasha kubona iryo rindazi ese irindazi umwana wawe niba utaramumenyereje kurya amandazi wenda nta bushobozi ufite bwo kuba wamugurira ayo mandazi ariko umwana agomba kumenyereza kumutoza ibihwanye n'ubushobozi bwe natangira kugeraho muri ibyo birombe abakorera ayo amafaranga akarya amandazi ejo ibyo birombe wenda niba icyo kirombe kizaba cyararangiye kugikoreramo azatangira kwibe n'utwaduceri wifitiye kuko ashaka kugura rya rindazi wowe ariko umwana wawe ibyo akwiye gukora cyangwa se ibyo akwiye mu gihe cye ndetse bihwanye n'ubushobozi bw'umuryango wawe wituma umwana ajya gukora imirimo ivunanye kugira ngo abashe kuze kugutunga cyangwa se abashe kuba yagura bya bindi noneho bishobora no kumuviramo izangeso zitari nziza ngira ngo rero twabanza tugakurikira inkuru turagaruka mu kanya mu kirombe ubundi tugaruke gamba ibonye icyubuntu urabifata ariko rero ingamba ni ukubakebura nk'abayobozi kandi nabo bayakoresha n'abayobozi nabo urumva ko mu gihe abayobozi mu nzego zitandukanye ndetse n'imiryango itegamiye kuri leta badahwema gushishikariza ba nyiri imirimo cyangwa se abatanga akazi kudakoresha abana imirimo ivunanye hamwe na hamwe urasanga iki kibazo gisa nk'aho cyaburiwe umuti kuko banakoreshwa imirimo batakabaye bakoreshwa urugero ni mu gishanga gitwikirwamo amatafari giherereye ahazwi nk'akararama akaba ari mu murenge wa Rukomo mu karere ka Gicumbi ahagaragara umubare munini w'abana batundishwa aya matafari bayageza ahagomba gutwikirwa ku matanuru bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ko ibi bidakwiye ndetse bakanasaba ko abakoresha ababana iyi mirimo yo kwirwa babatundisha amatafari bakabaye bafatirwa ibihano ubundi urabona ko amashuri yahagaze na bindi bintu bakora bindi niko kazi bavuna kababera babona hafi ariko rero gusinze ukuntu aka karundu buriya rufatana turunda kwikora tura karakaru kagasiteri karunzi sinzi icyo babahemba ba nyiri amatanura ubona bikwiye ko aba bana bakabaye bakoreshwa iyi mirimo ko tujya tubyumvise ko no kuri radiyo ko ngo gukoresha umwana imirimo atarageza ku myaka akora ibindi bindi ubona ari iki kibatera kubakoresha aba bakoresha bumva bafatirwa izihe ngamba ingamba ibonye icy'ubuntu urabifata ariko rero ingamba ni ukubakebura nk'abayobozi kandi nabo bayakoresha n'abayobozi nabo urumva ko aba bakoresha n'abayobozi ubundi si hari umuturage wakwiye guhendera itanura ngo arizamure ubwo itanura riba ari nk'iryande riba rifite abantu bayafiteho ubuntuzi ubushobozi bwo kuyatwikisha simbazi ba nyiracyo keretse ubajije nk'abana nibo bakubwira cyangwa abakozi bayakoraho akazi bagatangira mu gitondo bigaterwa n'igihe akarangirije
yakarangije saa sita arataha kandi nanone rero ikintu gituma abana bikorera amatafari biba biterwa n'imyibereho babayeho mu rugo wabo nimba njyewe mama wabo nta kintu mfite cyo kurya akagenda yabona amafaranga akamahira ntabwo namubuza kujyayo abana nibo batunzirwa z'ababyeyi oya biterwa no iyabonye yaburaye nawe hirya no hino aho bamuhaye ajyayo kujyayo rero niyo mpamvu bajyayo ubona bamwe bariri naha gusa nk'abantu bakoresha umwana mutoya wakamwimya akazi ukibona akatari yageze imyaka 18 wakamwimya akazi kuko buri kumugwingiza agaharenga none hano abarimo kutunda amatafari barimo mu kigero cy'imyaka ingahe yewe hari n'abatari barenza 11 barimo ndetse n'aba 12 hari abatari bayirenza barimo urebeshe amaso yawe nawe amatanura aba n'ay'abakire baba baturutse iyo ngewe mu misozi bakaza bagahereza abaturage akazi gusa nuko utamenya ngaturuka he ngo yitwa gutya ntago wabimenya uyu bana ntago bikwiye biterwa n'iki cyabwo ntakorwa iki biterwa nuko wenda nta mikoro make wenda baba bari gushakamo nk'isabune cyangwa se akenda ko kwambara ari nk'umwana bamwohereza harimo abo biba bikwiye ariko hari abo ubona ukabona bidakwiriye kuko mbonye harimo nk'abana batoya itagakwiriye baba bari nko mu rugo akenshi na kenshi buriya wenda umwana abona nko kugira ngo ajye kwiba akavuga ati wenda ninjye hariya nkakorera ni naraba ari 200 iryo rindazi nkarikenera ati ndi buribone mu mwanya wo kugira ngo njye kwiba iwacu bateze ibyabo aho kugira ngo rero ajye kwiba bateze ibyabo ahubwo yaza aha ngaha akayakorera hanyuma iryo rindazi akaribona nta bindi yangije uwo mwana wamwohereza hano wenda sinamwohereza mfite imirimo yanjye nkorera mu rugo babavamo bamwe baba barananiranye buruvuze ngo abangaba nuko baba badafite icyo bakorera ababyeyi babo nibyo bigaragara ko n'ubundi bene ubu ngubu baje hano no kwahirira iyo nka ntabwo yabibasha ikwiye gukumira izi ngamba gufata ingamba z'aba bana bacaracara ku muhanda kandi uzi ko nabyo mutabyemera hanyuma rero mugafata ingamba zawe mu gushaka kuvugana na ba nyiri iki kirombe birinze kugira icyo badutangariza ngo kubera yuko ntacyo bafite bashaka kubwira itangazamakuru ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi ntibabasha kuboneka kuri telefone ngendanwa kuko umuyobozi w'aka karere Ndayambaje Felix yatubwiye ko ngo hari inama ayoboye araza kutuvugisha nyuma akoresha message ndimo kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru yari atari yongera kwitaba telefone yacu ngendanwa ikibazo cy'abana bakoreshwa imirimo nk'iyi ahanini basanga bacukuzwa amabuye mu birombe bitandukanye ndetse n'abirwa batundishwa amatafari ntabwo bavuzwe muri aka karere ka Gicumbi gusa mu gihe mu busanzwe tariki 12 kamena buri mwaka ari umunsi mpuzamahanga ho kurwanya imirimo mibi ikoreshwa abana nubwo usanga mu bice bitandukanye ibingibi bakibifata nk'ibintu byoroheje nk'ubuyobozi buragira icyo budutangariza ku ngamba zigiye gufatwa kuri iki kibazo tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Rukomo mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valence Papi tumushimire rero papi bari abana ni bato cyane riri ni bato pe ni batoya nubwo umuntu avuga ati uwo mwana ntakenera iryo rindazi arebane cyangwa se niba ari bubona iyo sabune ayizane ariko simbonye ko umubyeyi aba yishimye buri mubyeyi wese yifuriza icyiza umwana we ariko ku rundi ruhande wabibonye ko hari ahantu bari gutunda ari amatafari ratifa nkuko twese tubivuga ni ahantu amatafari ararunze ni menshi arazamutse umwana aragenda agafata amatafari akayagerekeranya ubundi agashyira ku mutwe ari amatafari arunze kuriya ku isaha runaka cyangwa se habayeho akantu runaka ugashobora gukomeka itafari ryo hasi yose yaga ya matafari ishobora kuba yarindimukira kuri bari abana bari gutunda amatafari bayagerekeranya kugira ngo bayikore bajye kuyikorera wabonye ko hacuramye harimo abana bato njye mbashe kubonamo n'abana bato bari mu myaka 5-6
niba arababaje gushungira ariko nuwa haje gushungira ntabwo yagombye kuhaza nawe ari muri disk muri murakoze kuko hari ahantu ni ikirombe gifite umuntu runaka hari abayobozi babishinzwe baraho ngaho bagombye gukumira n'abari abana batoya harimo nkako mbonye gafite n'imyaka 4 ubonaga ngo uwo nguwo nawe nyina bayambwiye ati genda ukurikire mukuru wawe nazana n'iryo jana woraza na 50 yiyongere iki ni ikibazo rero ntago soya dukomeza kuvuga ngo twizihize umunsi kandi abana bafite imibereho itari myiza bakomeje kubaho by'umwihariko mu byaro umujyi wa Kigali kugira ngo uzabone ibiriya bintu iriya kese ntago byoroshye ariko nanone mu mujyi wa Kigali naho hari ikindi kibazo cyawo cyihariye cy'abana boherezwa mu muhanda kujya gusabiriza cyane zamu kugera hano kwa rubangura ujye muri free zone free zone wajya ngo niho bibere ni benshi Mama wampaye ijana. Sister wambaruka ijana. Kandi wakindukira wareba ku ruhande ugasanga ari kumwe na mama we. Yee ari kumwe na nyina. Niba bavuga ngo wibahetse abwirizo umugongo. Niba usabiriza uri kumwe n'umwana, umwana agakura azi ngo mama wanjye arasabiriza. Uko agenda azamuka nawe atatangira kwisabiriza cyangwa mu muhanda afite abana batatu cyangwa se ugasanga mama afite n'ubundi bumuga bana nabwo abana nibo bagenda bakurikira umuntu akurikira umuntu. Ugasanga rero nanone nawe ari kumutoza wa muco mubi wo gusabiriza nk'uko uriya nawe ari kohereza umwana we mu kirambe kuzana amafaranga. Unajye kuzana amafaranga. Abantu kuri telefone barahari baraza kudufasha. Turasangira ijambo ntabwo biba byoroshye impamye yuko ababyeyi benshi iki kintu bamaze kukibona alo btn oui wahageze urinde uherereye he urinde edinas igitekerezo cyawe Dinas Yego Dinas uri kumwumva Hallo Wi Dinas jahantu hari rezo Ntabwo turi kukumva neza Hello gusa ravuze ati numva ubakoresha twamuhana Yego Yego. Aho imasaka ho ntabana bahagaragara bagikoreshwa imirimo ivunanye cyangwa se ubona bagaragara mu bikorwa nk'ibyo gusabiriza. Hello. Barahari bimeze bite? Bimeze bite imasaka abana bafashwe gute aho nga? Okay. Urakoze cyane Edinas Edinas ati muzagere mu isoko ry'amasaka buriya nabo hagaragara abo bana wenda basabiriza cyangwa se nabo bakoreshwa iyo mirimo ati kandi aba bantu bakoresha abo bana bazahana bazajye babahana you know we nshaka gukura mutatu alo btn Halo? Halo? Wee. Wara mtsi? Awaru wakoresha rwose ni buna ya bana mu rango mbere. Halo. Halo. Awaru wakoresha abana rwose ni buna ya mu rango mbere. Tubakome? Ushatse kuvuga iki? Halo. Wee. Ngo tubagire gute? Halo. Tubakomereze tubagukomereze Yego Eh okay Urakoze ni urinde uherereye Urakoze urinde uherereye he Ni yagiye buriya Hello Urakoze cyane Claude ataba abantu rero bashakire ibihano bashakire ibihano bibakwiriye gukoresha abana imirimo ivunanye ntago ari byiza riri yati abantu bakoresha abana imirimo ivunanye ariko nta kindi kintu yagiyeho ntago yakomeje ntago yakomeje alo btn alo oui alo oui oui turakumva
Yego Prince. Yego Prince. Jya kureba televiziyo yawe Prince kugira ngo tubashe kumvikana neza. Alala. Prince rero turagusaba kujya kuri ya televiziyo yawe cyangwa kuri ya televiziyo kugira ngo tubashe kumvikana neza ubihe n'igitekerezo cyawe kugira ngo tubashe kumvikana. Kuko iyo uduhamagaye uri uri kureba na televiziyo nayumva ntago bishobora guhura. Hello BTN. Namse neza. Nere ego mana yanjye uracyabaho. Muraho murakomeye. Yego. Ariko ikibazo cy'abana kiragoye. Uwo muza ugeze muri gati ukareba abana bari kanyanya umugwa mu muceri. Umuceri n'ababyeyi bakoresha umwate watanga. Ibaze. Ikibazo muzajya mu gihe cy'abana babaga mu muceri. Kirakabije pe. Kirakabije. Rimwe na rimwe n'abana ntibiga pe kubera niyo baba babiga maso ubu ngubu baba batiga. Yego. Ako n'usanga rero kandi. Ibaze. Uwo mwana yiburukuta mu mazi, umubyeyi yamuhaye akazi, ubona amagara igitanda cy'umuceri kandi nawe amurebera biba bikabije. Baba. Hejuru y'amafaranga abiri ntakiri mu mumarire. Yego. Aba baha akazi ni ababyeyi babo, ni abaturage basanzwe, ni inde uha abana akazi ko gukora ibyo? Urebye n'abaturage babo baba babyeyi n'abaturage basanzwe urebye rwose babaha akazi rwose kandi usanga ari ibintu biteye imbabazi. Urakoze cyane Andre. Mugenzi wacu isoko ubona bagenda agomba kuhagera agomba kunyura hariya akariko byifashe urumva ko rero twe hari ya mirimo noneho muze kudufasha rwose abantu mudukurikiye mukomeze mutubwire n'ibindi naho biherereye kugira ngo abana bareke gukoreshwa imirimo ya kuko ni mutubwire ahantu biri turahakurikirana ubuyobozi nabwo bagakora akazi kabwo. Hello BTN. Hello. Hello. Uyu nguyu yagiye. Urumva ngo abana barinda inyoni ubundi bakabagara. Uzi kurinda inyoni? Kanima narabirebye nabi. Warabikoze wowe. Kanima narabirebye nabi. Naho ubundi kurinda inyoni akibaze kurinda ikintu. Uhora uri stand by umeze gutyo. Aba ari active. Uvuga ati hari umuntu uri kuri telefone. Iyo nyoni niza umva ntirebe n'agashaka na kamwe kuko iyo ziriye umuceri n'ikibazo. Urabizira nawe. Waramutse neza. Hello. Hello. Oui. Nanjye ndo bakore babwira ko ntadakora ntabarate. Aho ni hehe? Aho ni hehe? Barakubwira ngo ntadakora uyu munsi ntabarate. Akora iki? Akoreshwa iki? Uwo nguwo? Ni masaka. Bamukoresha iki iyihe mirimo se? Aha. Afite imyaka ingahe? Nine. Yikorera? Ibase. Ibase? Halo? Ah, yagiye. Yikorera ikara y'amazi. Ikara? Ipara? Okay. Ipara ni? Ni jerekani? Yarangiza akajya gucuruza ya mazi. Kuri Senkana. Urakoze cyane. Urumva ko rero. Stiri masaka na. Ni ikibazo gikomeye cyane ahubwo ubuyobozi ahantu hose tuba turi kuvuga n'abayobozi rwa mudugurikiye ni gute umwana w'imyaka 11 yikorera ijerekani urumva ku munsi niba ari ukugurisha uko biri kose yikorera nk'amajerekani nk'icumi kugira ngo abashe kuba yabona urumva ari ijerekani yigurisha amafaranga 50 byibura kuba yatanga amafaranga 500 kuko urumva atashye ntayafite ikindi kibazo bamwohereje ku kazi ariko uwo mwana ari kugirwaho ingaruka n'ibyo bintu byose akora
nubwo ari ubufasha ari guhereza umuryango we ariko we biramugira hinga imikurire ye n'imitekerereze ye urumva arakora imbura gihe kugira ngo abashe guhatana n'ijerekani ya litiro 20 afite imyaka 11 biramusaba kubanza kubyishyira mu mutwe we akabyakira akabishobora akaba ariyo mpamvu rero tubwire n'uhandi uko byifashe ntabwo biba byoroshye ati mwaramutse neza ni muhoza merereye mu irwaniro rikorera rikareka mu karere ka cyaro naje kutuma wenda gusubira mu burafatanye biransaba gufungura amaso cyane alo btn wi uwo nguwo w'amajerekani ucuruza amazi akora ibihumbi bitatu none ntitumwohereza kubikora ni ababyeyi be okay urakoze cyane inaha hari benshi aho ngo hari benshi okay bakoreshwa imirimo ivunanye ni masaka nyirango no hafi y'isoko yego urakoze cyane masaka mu buryo urumva uyu mwana ngo yabonye ikiraka akorera amafaranga 300 yatayazanye ni cyaha kibazo gikomeye kandi none yatangiye atubwira ngo iyo barambwira ngo nadakora ntarya ni ukuvuga ngo arakora kugira ngo abone icyarya urumva no hari ababyeyi bari kwima abana babo ibyo bakwiriye ibyo babagomba kugira ngo babashe kuba bakora kugira ngo babashe kuba babona ibyo umwana wawe uburenganzira bw'umwana afite uburenganzira bwo kurya yego kandi nishimye no uri kujya kumubwira ati kugira ngo bwa burenganzira ubugereho ugomba kubanza gukora amafaranga hello btn wi mwaramutse neza ni muri bande muherereye he ntibakene kuri ikiganiro muri bo biragaragara ko ishoboka kuba abo bana kubera ko kutiga no kuba ingo zanyu nta bundi bushobozi na tete bagahitamo kwerekera muri iyo mirimo kugira ngo nabo babe babifunga n'abarangaza batwara kujya kugira none munsi wa none bari kumva bati aha niba harakaze cyane yego none etienne wowe wumva ko umuryango ukennye ukwiye gukoresha umwana imirimo ivunanye kuko bakennye alo batanenze uburyo babigisha ibyo gukora bijyaniranye n'imbaraga zabo ariko abana mu myaka imirimo umwe bo ntabwo arayiga kandi aho hantu bakorera hari ubuyobozi yego hari abakamu n'ubushobozi bwabo cyane urakoze cyane urakoze tiyene
Ikindi rero waduhaye igitekerezo cyiza, abo bana ntabwo bajya aho ngaho gusa, aba kuko twabuze tubivuga, abahakora nabo bafite uruhare rwo kuba abana binjira hariya, kuko kiriya kirombe gifite abarinzi. Muriya musaza muri iriya nkuru mwatwetse yavuze ati aha hantu ni ahantu h'umuntu, naho abantu bakomeye. Yego, nta muturage wazamura ikirombe nk'iki ngiki, ni umuntu ukomeye. Rero wa muntu uzamura ikirombe gikomeye ukomeye akenera abantu bakoramo kandi batamukostinga, atamuca amafaranga menshi. Njye nayo tugiye muri kiriya kirombe, niba itafari bari kuribarira ijana, twebwe baribarira angahe? 500 kuzamuka. Kuko ari umwana akoresha imbaraga z'abana, ariko ari gutanga na makeya akagashyira n'ubuzima bw'abana mu kaga. Rero turasaba iya miryango, imiryango iharanira uburenganzira bw'abana, harimo za krado, mudufashe kugira ngo noneho mujye muri mu byaro murebe ya mirimo abana bari gukoreshwa. Mwabyumvishe Gatsibo, abana bararinda inyoni. Nuko kwa twivuga kuri indi nyoni ni ikizamini gikomeye cyane, kwishara utegereje ngo inyoni niza ntirye ku muceri cyangwa ntikore ku muceri, urumva? Kandi ubwo ntabwo ari umuceri muri kurinda, kandi noneho ugasanga mu muceri ni hantu hajenze amazi, umwana arakandagira mu mazi, ubuzima, uburwayi umwana akuramo. Ntabwo tuba tuvuga ibi ngibi kuvuga ngo hari abantu bavuga ngo ni ubutesi bw'abantu bo mu mujyi huya, ntabwo ari ubutesi. Indwara zirahari noneho nko muri ibi bihe, indwara zakajije umurego, niko navuga. Abana bakwiye kuba baba bambere mu kurindwa no kwitabwaho cyane. Abantu bo mukomeje kuduha ibitekerezo ni benshi, mukanya turafata umwanzuro. Ubundi ngira ngo se amasaha twakira umuntu wa nyuma, ubundi dufata umwanzuro ku bijyanye n'iki ngiki ngira ngo dukomeze n'ibindi bitena. Alo, alo, oui, oui, alo. Ntabwo turi kukumva neza. Ni wa mushuti wacu i Masaka. Alo, turakumva? Alo, alo. Okay, birumvikana. Ariko nawe uri umwana. N'umuvugizi wa karitsiye. Ese ni watubwiye witwa nde? Sprintera? Eh, Jonas, nawe uri umwana, ufite imyaka ingahe Jonas? Oyo, arabanza ke. Yego rwose, kandi kuraje ukomeze uvugire abana rwose, ukomeze ubakorere ubuvugizi. Tuzaza rwose. Urumva? Kaduwe n'umunsi wanyu rwose. Wi, bite byawe? Alo, witwa nde? Wi, witwa Misi? Gisubizo Prince. Ufite imyaka ingahe? Ayaya, itanu. Prince, urakoze cyane. Merci Prince. Ni nawe rero udusoreje insanganya umunsi wacu rwose w'umunsi w'umwana w'umunyafurika. Tuganiriye n'abana waduhaye amakuru y'imasaka, kandi rwose urumva ko ni umwana ushaka ko bagenzi be barenganurwa, kandi by'umwihariko ku bana. Urumva ko yarakurikiranye bagenzi bakamenya ko imyaka ingahe, akoreshwa ibiki. Nimbonaho mvugira abantu, umwana ahubwo bazamugire umuyobozi w'abana muri kariya gace ka Masaka. Rero tugana ku musozo w'insanganyamatsiko yacu uyu munsi, reka
dushimira abantu mwese mwaduhaye ibitekerezo ari abaduhaye ubutumwa ari n'abagihamagara kugeza n'ubu ngubu turacyafite byinshi byo kuganiraho ariko ibijyanye n'uyu munsi w'umwana w'umunyafurika ndetse n'ibijyanye n'imirimo abana bato bakomeje gukoreshwa reka ducumbikira ahangaha icyo nababwira cyo ngewe nuko ibi bidakwiye ntabwo bikwiye ko umwana utaruzuza imyaka tuvuge imyaka kuri ubundi umwana ukuza bari imyaka 18 kuzamura kugeza ngo uri umwana ukiri munsi imyaka 18 kwikorera ijerekani kujya mu kirombe kugutunda amatafari kurinda inyoni kubagara iyo miceri cyangwa se n'ubundi buryo abana bakoreshwa imirimo ivunanye ku kwikorera ijerekani ngo agiye gucuruza amazi ngo natabikora ntarya wa mubyeyi we ntaguze uburenganzira bw'umwana wawe urimo urangiza ejo hazaza h'umwana wawe ejo uzasanga umwana wawe ho n'ikibazo cy'igwingira cyangwa se we n'ibindi bibazo bitewe na yamira imivunanye umukoresha umunsi ku munsi babyeyi rero mudukurikiye icyo nabasaba ni ukumenya uburenganzira bw'abana banyu mukamenya n'icyo umwana wanyu akwiye gukora kuko ntago tuvuze ko abana badakwiye gukora abana bakwiye gutanga ubufasha mu miryango yabo ariko none bagakora ya mirimo idatuma baba bagwingira cyangwa se ivavunnye hari imirimo itandukanye umwana ashobora gukora mu rugo ratifa cyane rwose ugasanga yatanze umusanzu niba ari ugukoza amasahani umwana akaba yakoza amasahani cyane ariko ubwo umwana agiye kwikorera ijerekani agiye gukora indi mirimo imuvunye ni ikibazo gikomeye cyane babyeyi rero mureke ibyo ngibyo kandi ikindi dukwiye kuvuga abayobozi mu nzego z'ibanze abayobozi mu nzego z'ibanze mwireberera bya bibazo ngo byacitse byagenze gute nimurebe n'ibibazo nk'ibi ngibi abana n'ejo heza h'igihugu cyacu abo nibo bazabasimbura ku myanya y'ubuyobozi ku munsi muzaba mwashaje cyangwa se muzaba muri mu kiruhuko cy'izabukuru none se nibagwingira bazabasha gukora ya mirimo neza reka danabo bazaba batakuze neza cyane niyo mpamvu rero ubuyobozi mukwiye kureba ahantu hari ibirombe cyangwa se ahantu hari imirimo nk'iyo ngiyo abana bakoreshwa Gatsibo twabyumvishije abana bari kurinda inyoni umuyobozi w'akarere ka Gatsibo ejo bundi yari ari n'ahangaha mu kiganiro rwose twizere ko aho uri ukunda gukurikira BTN turabizi yageze urebe abo bana bakomeje kurinda inyoni mu muceri ndetse n'ubuyobozi butandukanye murebe ko nta bana bari mu turere muyoboye bakomeje gukoreshwa imirimo ivunanye kugira ngo uburenganzira bw'umwana bwubahirize byabibabajijwe mu gihe twaba turi kwizihiza umunsi nyafurika nk'umwana hakiri ibi bibazo byose bikomeje kwiyongera kandi uruhare rwacu kugira ngo bibashe kuba byagabanuka cyangwa se byacika burundu umwana rero nawe ufite uburenganzira bwawe menya uburenganzira bwawe nk'umwana umenye yuko iyo mirimo udakwiye kuyikoreshwa niba ubona umubyeyi wawe ukoresha n'iyo mirimo ufite n'imbaraga zo kugera ku buyobozi cyangwa se wanaduhamagara natwe tukagufasha aho kugira ngo ukomeze ukoreshwe imirimo ivunanye ejo n'ejo bundi usange nusubira ku ishuri birakugoye cyangwa se ntunasubireyo bitewe n'ibyo drop out izabaho nyuma y'uko covid irangiye cyane noneho by'umwihariko muri iki gihe cya covid 19 babyeyi ntabwo yari umwanya wo kugira ngo abana bajye kwikorera amajerekani cyangwa abantu bajye gukora iyo mirimo imirimo usanzwe ikora umwana yagiye ku ishuri wifata umwana ni impamvu cy'ubungubu ugiye gufata imirimo yawe akoraga yo kujya kuwazana izo nkwi no kuvoma ugiye kwiha umwana w'imyaka 7-8 mufashe abana banyu mubereke ibyo bakwiye gukora ariko none mumenye ko bafite uburenganzira bwabo wimwe mu burenganzira bwe ngo kubera ko ngo atakoze ikintu n'ikindi kandi cyakagombye kuba cyakangiza ubuzima bwe wowe ureba uburenganzira bw'umwana wawe nawe umwana umenye uburenganzira bwawe umwana ufite uburenganzira bwo kwiga ufite uburenganzira bwo kurya ufite uburenganzira bwo kwambara neza ufite uburenganzira bwo kuvuzwa ufite uburenganzira bwo kuba mu muryango bwo kwitabwaho ndetse ufite n'uburenganzira bwo kuba wakwivugira ntabwo tuvuze ko ugiye gusuzugura umubyeyi wawe ariko niba ubona agiye gukoresha ya mirimo izangiza ubuzima bwawe ushobora kumubwira ati mama ibi ntabwo bihwanye n'imyaka yanjye rwose reka nkore biriya bihwanye n'ibyo nkwiye gukora winkoresha imirimo ishobora kugira kuba yakangiza ubuzima bwanjye reka rero tubashimire cyane njye nuko nabyumvaga nanjye rero nuko mbyumva mubyeyi menya uburenganzira bw'umwana n'umwana amenya uburenganzira bwe kugira ngo turinde ejo heza h'u Rwanda nk'uko Liliane rero bamaze kubivuga abo bana nibo ejo heza h'u Rwanda nitubavunisha ubu ngubu hari igihe kizagira generasiyo ugasanga nta mwana muto urimo n'uhari ntashoboye cyangwa ugasanga tugeze mu kazi nka gutya wakora amasaha abiri ukumva uracutse kubera ko imirimo yiyo wagombaga gukora wayikoze ukiri umwana yose warayirangije ugeze mu zabukuru abantu bakomeje kuduhamagara turaza kugaruka mu gice gikurikiraho kugira ngo mugire ibitekerezo cyangwa se turaza tuyisoreze ahangaha ariko dufite amakuru menshi tugiye kujyana nayo mu kanya reka rero ducumbikira ahangaha turagaruka mu kanya